Sheikh Imran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamaze gufungurwa umuyoboro mushya kuri murandasi witwa Insakazabumenyi TV kuri YouTube. Abanyarwanda n'isi muri rusange twitegeye kuzunguka iki kuri iyi televiziyo nshyashya. A'udhu billahi samiul alim min al-fakr wa shaytan al-ainur rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الرسول المسدد المصطفى الأمجد محمود الأحمد بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما بقية الله في الأراضين أقر الله بمقدمه الشريف عيون المؤمنين ما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته تلفزيو ishinzwe bwa mbere kuri murandasi yamamaza ubusiramu uragira uti izamarira iki abayisiramu mu Rwanda no ku isi nababwire ni mwitegeko mugiye kumva ibyo mutari mwakumva ku bwisiramu mugiye kuryoherwa n'ubusiramu simvuga ko mwari mubihiwe ariko mugiye kuryoherwa birenzeho kuko mugiye kumva ubusiramu bw'umwimerere icyo nicyo nakwizeza abanyarwanda ni nacyo nakwizeza abumva ururimi rw'ikinyarwanda aho bari hose mu nkengero z'isi abanyarwanda baherereye muri demokrasi ya Kongo abaherereye mu gice cya Uganda abanyarwanda bari muri Belgique abanyarwanda bari muri Holland abanyarwanda bari America abanyarwanda bari South Africa Malawi Zambia Mozambique aho umuntu wese wumva ikinyarwanda ari ndamuhamagarira kujya afungura iyi channel ya yisakaza ubumenyi kugira ngo abashe kumva uwisilamu bw'umwimerere yumve isilamu aryoherwe na isilamu naam Sheikh ugize neza aho tubwiye ko tugiye kumva ibisobanuro bya isilamu mu bisobanuro utanze uvuze ko ari televiziyo izamamaza ubusilamu kandi bizwi neza ko mu Rwanda hari urwego ruhagarariye abayisilamu mu Rwanda rwa RMC Rwanda Muslim Community ese ryaba ari shami ryayo rya kabiri bimeze bite urakoze cyane kuri icyo kibazo abahagarariye ubwisilamu mu Rwanda oya ubusiramu no ni dini ni igihangano cy'Uwiteka subhanahu wa ta'ala islamu ni igihangano cy'Imana yaremye isi n'ijuru nta muntu ushobora guhakana icyo ngicyo kuri iyo mpamvu islamu ntifite banyirayo bayigenzura ngo ni yabo ngo niba ushaka kuyigisha abari bunyuraho icyo ngicyo siko kiri mu Rwanda siko kiri mu Buganda siko kiri muri Tanzania siko kiri ku isi yose kuri iyo mpamvu ubusiramu buri muntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga ntawe yatse uburenganzira kandi noneho dufite n'amahirwe igihugu cyacu cyo n'umwihariko kuko ushaka kwamamaza ibyo wemera itegeko nshinga riguha uburenganzira ati igisha ariko uramenye inyigisho zawe ntizizasagarire mugenzi wawe urugero hari abavandimwe bitwa abahindu cyangwa Hindustan bari abantu bemera ko Imana imaze kurema ibintu byose yayengeye mu kiremwa cyitwa
inka itungo ryitwa inka kuri bo inka ni imana kuri twe inka ni imboga ni imboga turya turyirisha ubugari twanezerwa abaryi pilau bakarya bakanyu bakamererwa neza umuhinduri mu Rwanda ntashobora kuza ati mureke kurya inka murimo kundira imana oya turamubwira duti leta yamubwira iti oya stop hano mu Rwanda inka ni imboga barazirya wowe kubgawe inka ni imana ariko mwebwe n'abaryi inka mubane neza abemera imana ko ari inka nabemera ko inka ari imboga mugomba kubana neza muri iki gihugu niyo mpamvu rero islamu uyigishije ntubangamire umunyarwanda leta nta kintu igomba kukubazira kubazigeza uburenganzira itegeko nshinga niwe nyina w'amategeko itegeko nshingiro niwe nyina w'amategeko iravuga iti umunyarwanda yemera uko ashaka agasenga uko ashaka agasengera washaka atabujije aba bagenzi b'amahoro kuri iyo mpamvu rero islamu yo ni idini ya rurema ni igihangano cy'imana nta muntu tukwiye kubaza kujya kubwira ngo dusinyire ko tugiye kwamamaza islamu noneho n'abasilamu tubiziranyeho ko rasulullah azam muhammad sallallahu alayhi wa sallam aravuga ngo balighu anni walau aya ushyikiriza ubutumwa bunkomokaho niyo yaba inyuguti imwe niyo yaba amagambo ijambo rimwe nta muntu ushobora gusiba iyi hadisi ya rasul nta muntu wahanagura aya magambo atagatifu sallallahu alayhi wa sallam ngo avuga ati oya ibitwara bisibye mujye muza mbanze mbitegereze mbanze mbasinyire mbanze menya aho mugiye oya mu byukuri rero tubiziranyeho abayisilamu ko islamu tugomba kuyamamaza uko dushaka ariko ikabata ari ya islamu ari yo mpamvu mbabwira ni tugiye kubabwira twafunguye televiziyo kuri murandasi izabaho ubusilamu bw'umwemerere nimukurikira muzarushaho kumenya ko ibyo mbabwira rukuri ugize neza kubisobanura mpaye ikindi nyira ngo usobanurire cyangwa se usobanurire abatumva bose iyi nsakaza bumenyi TV ese izibanda kuri islamu gusa cyangwa hari n'ibindi n'ubundi bumenyi izajya itugezaho ubajije ikibazo cyiza cyane nongere ngo cyane islamu izibanda inyigisho zanyu zizibanda ku bayisilamu islamu ni nayo mpamvu mbabwire nti mushonje muhishiwe ko iyi channel cyangwa iyi televiziyo kuri murandasi izabereka ko islamu ari idini y'imibereho y'abantu bose tuzabereka islamu ko abantu babaye abasilamu nta n'ikindi baba bakeneye uyu munsi umuntu undeba ntabwo ashobora kubyumva ashobora kuvuga ati muzatwereka islamu itari ya yindi yabituritse ibisasu se muzatwereka islamu sitari ya yindi tubona y'abantu bari aho baganira babeshya bari manganya wa mukopa nta kwishyura wagira utya ntago ariyo twe turashaka kubereka icyitwa islamu gitandukana n'abayisilamu abayisilamu n'ubwisilamu ni ibintu bibiri bitandukana ariko noneho islamu ni idini igomba kuyobora abantu batuye isi bagatunga bagatunganirwa bakaba abakire ntihabemo abakene bakagira amahoro ntihagire umuntu ubuza undi amahoro bakarinda n'ibinyabuzima bibakikije kuko nabyo nibirimo ni islamu bakarinda amatungo ibintu byose nta muntu uje kubabwira ngo nguramenye wikwangiza ibidukikije kurimo gutema ibiti kurimo guhohotera amatungo wowe kurimo kugira gutya
Islam ibyo byose ni Islam kubera iki kuko imana subhanahu wa ta'ala irema ifite intego yatumye irema habwo imana yaremye abantu kubaze mu isi bakine bakine umupira batembere babyare bororoke gusa birangiriraho nta ntego yabiri habwo dushobora kuba twicaye hano muri studio ya televiziyo yisakaza bumenyi ngo utureba vuge ngo bicaye nta mpamvu twicaye dufite impamvu kuki runo rurabo ruteretse hamari impamvu kuki turimo kuganira hari impamvu imana yaremye abantu nta mpamvu ngo bishoboka irabisobanura muri Korani ngo wama bismillahir rahmanir rahim wama khalaqtul ins jinn wal ins illa liyabudun naremye abantu n'amajini amajini ni ibindi biremwa nabyo tuzabibahera ubumenyi muri kuri televiziyo ibiremwa bibigenza ibyacu byitwa amajini abandi bashobora kwita amapepo abandi bakwita uko wayita kose ariko twebwe ururimi dukoresha rwacu dukoresha ijambo jin amajini imana iti rero sinaremye abantu n'amajini uretse kungaragira kunsenga iyo niyo ntego none se niba intego ari iyo ibiti inyanja umuyaga amazi inyamaswa z'amoko yose ko byose biriho kubera umuntu we akwiye kubibanira agomba kumenya ngo biriya biramugize na warabigize kandi Imana imurema imuremeye kugira ngo ayisenge imuha biriya bintu kugira ngo bimworohereze uburyo bwo kuba mu isi atunganye Isilamu rero irakubwira ngo ntuzakinisha n'umunsi wa rimwe konona igiti kuko igiti ni wowe igitemye uba witemye nibyo uritemye wowe kubera iki kiguha umwuka gihumeka umwuka mubi gisohoye gaz carbonique kuri wowe iza ari energy iyo umwuka gihumeka uza ari energy kuri wowe ari oxygène kuri wowe no oxygène kiguha energy no oxygène kuri wowe no kuvuga rero ngo nta giti nta muntu hari ibyo si ngombwa ko ari leta iza kubitubwira oya ni itegeko rero inshallah kuri iyi kanati cyangwa kuri iyi sakaza bumenyi tuzerekana ko Isilamu ari idini abantu bayibayemo bayigiyemo bakurikiye amategeko yayo isi yaba isi y'amahoro nta muntu wakongera guhohotera turi kumwe n'umuvandimwe Sheikh Haruna rero nagira ngo anyemerere nawe muri iki kiganiro turi gukora agire ibyo adusangiza ku bumenyi cyangwa se ingengabihe ya cano televiziyo isakaza bumenyi yabayeho hari inzozi n'igitekerezo none alhamdulillah ibyari inzozi n'igitekerezo bihingiye mu bikorwa nk'uko by'ukuri Isilamu ni idini itangaje nta kintu cyose gifite aho gihuriye n'ubuzima bw'umuntu Isilamu itaganiraho icyo gitangaza rero kiri mu bintu bigaragaza ko atari idini yahimbwe n'umuntu avuga ari idini yahimbwe n'imana kuko ubwenge bwa muntu bugira umupaka nta n'ubyo uba umumenyi mu bintu byose niba uri umumenyi mu bucamanza ntabwo uba umumenyi muri siyanse by'ubukungu buri wese aba afite ishami ry'ubumenyi aba azobereyemo andi mashami akaba ari nk'umuntu usanzwe mu gihe Isilamu idini yigishijwe n'umuntu umwe ari we Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nta rwego rw'ubuzima atavuzeho nta n'urwego rw'ubumenyi atigishije kandi ntabyigisha mu buryo buciriritse ahubwo mu buryo buhambaye cyane
icyo gitangaza cya Islam rero mu buryo Islam ari idini idasanzwe kandi ari umufumo wa maisha gahunda y'ubuzima n'ikintu nari nakabona mu nyigisho zitangwa kuri Islam mu Rwanda ikintu cyahoraga kimbabaza cyane aho abantu baganira kuri Islam nk'idini nta kindi yaje izaniye abantu uretse kubabwira gusare gutanga amaturo bikarangirira aho ngaho si nigere numva hari umuntu ugaragaza Islam nk'idini yashyiriweho kugira ngo izayobore ikiremwamuntu nanone izabere isoko y'iterambere n'umutuzo by'ikiremwamuntu kuri ino si icyo kintu kuba mu bigisha Islam mu Rwanda nta muntu wagaragazaga Islam muri iyo shusho nanone idini yaje ari idini ikora ubugorozi bw'ibigoramye mu myitwarire y'abantu kuba nta muntu wagaragazaga Islam muri iyo shusho bya biri mu ntandaro yatumye dutekereza gushinga iyi TV kugira ngo noneho twebwe tuzashobore kugaragaza Islam muri ubwo buryo muri urwo rwego rero mpaye inkuru nziza abazakurikirana iyi TV ko mugiye kuzabwirwa Islam mutari mwigera mwumva mu buzima Islam mutatekerezaga ko ariko iteye aho muzasanga buri rwego rw'ubuzima rwose ikiremwamuntu gicamo Islam ifite inyigisho ziha umurongo ngenderwaho umusilamu agomba gukurikiza muri iyo gahunda y'ubuzima n'amabwiriza n'inama n'ibintu nkabyo iyo muri rusange uwo ni wo murimo TV igiye gukora inshallah nyuma yaho tuzaba tugaragariza gahunda z'amasomo ku wa mbere azajya yigishwa ibi kugeza ku cyumweru nkuko inshallah tuzagera naho ducishaho ibiganiro live noneho abantu bagatanga ibitekerezo umusanzu w'ibitekerezo n'ibibazo urakoze bonaruna nagira ngo ikibazo cya nyuma nababaza tuzi neza ko intumwa zabanjirije intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zo zaje zifite ibitangaza bigendanye n'imiti n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo yaje ubumenyi buhambaye ni science ese kuri televiziyo yacu cyangwa hari ikiganiro muzajya mutubwira cya science nibyo navuze muri rusange ko nta kintu gifite aho gihuriye n'ubuzima n'ubumenyi ese nabitavuzeho kuri iyi televiziyo ibyo rwose muzabibona hari surprise nyinshi tuzabatungura bazatungurwa cyane muri make nababwira ko bahishiwe mbega bimwe mu byo tubahishiye nababwira kotora inzozi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yavuze ko inzozi abantu barota ari uburyo Imana ikoresha kugira ngo ibagezeho ubutumwa bw'ibintu bishobora kubabaho mu buzima inzozi rero ngo ziguma mu kirere inzozi zosorose ziguma mu kirere ntizishyirwe mu bikorwa kugeza uzivuze ukazibwira abandi ni nayo mpamvu intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa alihi wasallam buri nyuma ya salatu alfajiri yasabaga abasahaba ko buri wese wagize icyo arota cyiza akivuga kugira ngo za nzozi bwa butumwa Imana yaguhereye muri za nzozi ko ikintu runaka gishobora kukubaho kikube kuko ntikikubaho mpaka kukivuze ntabwo iyo suna rero y'intumwa yashobozaga inzozi abantu babonye ko zishyirwa mu bikorwa nta bilasaf n'ikintu kibabaje nta basilamu nyambona babikora umuntu nabibonanye bwa mbere n'ubwa nyuma ni Sheikh Muhammad Al-Qaida hariya kwa Kadafi iyo twamaraga gusari cyane nyuma ya salatu lasi yaratwicazaga akavuga ati buri wese abwire inzozi nziza yarose uwo munsi
aya mahirwe rero abanyarwanda batagize ajyanye nuko imana hari inkuru nziza iguhera mu nzozi z'ibintu bishobora kukubaho ariko kugira ngo bya bintu waboneye mu nzozi bikubeho bikaba bisaba kubibwira abantu iyi televiziyo ni umwe mu buryo tubashyiriyeho bwo kugira ngo inzozi nziza muzajya muba mwarose muzajya muzitugezaho bizatangira mutwandikira kuri WhatsApp n'ubundi buryo tubwira uti njye na Rosi inzozi zanjye zirashaka kuvuga iki nyuma icyo kiganiro tuzagikora live noneho aho umuntu ubwe ku giti cye live azajya atubwira ati na Rosi icyo gihe nzihanangiriza abantu nongeye kubihanangiriza umuntu uzaba yarose inzozi mbi ntazazitubwira nazitubwira ntituzazisubiza kubera iki mu rwego rwo kumurinda ko bya bintu bitari byiza yaboneye mu nzozi bimuba iyo bivuze bikuba tuzagerageza tubahe ishusho y'inzozi mbi muri rusange kugira ngo abazaba batubaza kubarotora inzozi badusaba kubarotera inzozi atazanyerera akaba yarose inzozi mbi akazitubwira bikaba impamvu yo gutuma cya kintu yarose kimuba mujye mutubwira inzozi nziza buri wese uzajya uba yifuza ko ibyo yabonye mu nzozi bimubaho nyamuna ajya agerageza muri iki kiganiro kirebana n'inzozi atwandikire twabona njye na Rosi ibintu n'ibi bishaka kuvuga iki icyo kiganiro kizashimisha abantu cyane ikiganiro cyiza kiryoshye inzozi burya ziba zirimo amabanga menshi cyane kandi muzatangazwa n'uko ikintu nzaba nakubwiye ni izo nzozi wabonye zirashaka kuvuga iki ziravuga ko uzabona iki uzagira amahirwe n'aya uzajya utangazwa kuko ubonye ibyo navuze bikubayeho nk'uko babibonye mu nzozi bibutse ko burya inzozi ziracumi ntabwo icyo ubonye mu nzozi uko wakibonye kimeze ntabwo ari cyo kiba haba hari irindi banga ari nayo mpamvu habaho irimu yo kurotora inzozi iyo irimu rero nyine ni ukuba wa muntu urotora inzozi afite ubushobozi bwo gucurukura kuko imana ikwereka ubu ni indota naguze imodoka ntabwo azaba ari imodoka icyo gihe hano kuri iyi tv isakaza ubumenyi tuzabicurukura ntizaba ari imodoka kizaba ari ikindi kintu uri kubwirwa kitari imodoka rero murahishiwe inshallah ndumva guhera ejo ibiganiro bishya bizabageraho na ndetse tuzanabatangariza noneho buri munsi mumenye uyu munsi hari ikiganiro runaka ku bintu runaka ku buryo buri wese ikintu azajya abakunda azajya amenya umunsi adukurikira akurikira ikiganiro cyacu kugira ngo abashe kumenya ibirebana nayo ariko nta kantu ako ariko kose muzi mu buzima gafite aho gahuriye n'ubuzima bw'ikiremwamuntu tutazaganira nabwo kandi mu ndorerwamo muri ubusilamu korohani bivugaho iki intumwa y'imana sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ibivugaho iki inshallah banyarwanda b'abanyarwandakazi rero mushonje muhishiwe mwumve yuko iyi televiziyo nyanyu nshyashya izajya ibabwira ibintu byinshi mukeneye izajya ibagezaho ubumenyi butandukanye muzajya mutanga n'ibitekerezo n'ibyifuzo byanyu kugira ngo noneho ibiganiro bitandukanye bijye bigenda bibageraho nimero ya telefone tuzayitanga ku bushobozi bw'imana cyangwa turaba hano tumaze kuyitanga ubundi ibyifuzo byanyu nsabe Sheikh Hamran hari icyo watubwira ku musozo kugira ngo mbere yuko dusoze ikiganiro nta magambo menshi uretse ko nk'uko nabibabwiye nk'uko Sheikh Hamran nabibabwiye ni televiziyo y'insakazabumenyi ubumenyi ki bwa isilamu icyo tubasaba rero si ikindi ni ukudukurikira kudushyigikira kwanyu ni ukutureba ni ukutwumva kandi twiteguye kuba mwatunenga ntacyo byaba bidutwaye kuko turi abantu kuba mwatugira inama ibyo nabyo turabikeneye kuko nyine umuntu yuzura iyo abonye mugenzi we cyane cyane umukebura niyo mpamvu rero navuga ngo uyu munsi
ntituvuga byinshi ariko ibyinshi biri imbere hano aho turi kwerekeza niho muzabonera byinshi nkaba rero nasoza nsaba Imana ngo iduhe amahoro mu gihugu cyacu kuko tubuza amahoro n'ibi byose turimo ntacyo twageraho iturindira abayobozi bacu amina iramutse itabarinze ntacyo n'ubundi twageraho amina irinde abanyarwanda muri rusange amina duhe ubukire tuve mu bukene amina intumwa y'Imana yavuze ko ubukire ubukene ari ubuhakanyi hakaba n'indi mvugo ivuga ko bwenze kuba ubuhakanyi Imana rero iturinde kuba abakene Imana iduhe ubuzima buzira umuze amina Imana idukurire ikurire abatuye isi bose ibavanireho icyorezo kitwa COVID-19 kiveho ndetse n'ibindi byorezo kandi abari mu bitaro barwaye cyangwa barwariye mu rugo Imana ibakize Allahumma amin abababaye babajwe n'ibintu bitandukanye Imana ibakuriraho kukababaro amina Imana ikomeze iduhundagaze umugisha amina kandi iyi televiziyo izabe umugisha izabe iy'amahoro iyo gusakaza ubumenyi nk'uko yitwa byose tubisabye bihake Muhammad wa ali Muhammad صلى الله وسلم وسلم على محمد وعلى آل محمد reka nsozere mbashimira ibisobanuro muduhaye dutugezanya amatsiko biganiro byanyu banyarwanda banyarwanda kazi namwe mwese mutuye ku isi hose mbamenyesheje ko iri ni itangiriro ry'televiziyo ibiganiro nkuko mwabyumvishije aba bashehe bombi batubwiye ko biri imbere ibyiza biri imbere Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujimu gara wa mizu.